kuki udakoze mugenzi abakoze barifuzwa ariko muri byose tujye twibuka yuko Uwiteka ari byose ibyiza dukore ariko nitwa Jean Baptiste Mugarura ndi umuyobozi wa Jeunesse pour Christ Rwanda ifite gahunda z'ivugabutumwa mu rubyiruko ariko tukagira na gahunda z'ivugabutumwa tubinyujije mu burezi bwa Gikristo. Ubwo hano mu busitani twicaye ni ubusitani bwa Kigali Christian School ariko Ecole Chrétienne de Kigali. Yego. Mugiye kwiziza ibiri imyaka 25 iki kigo gitangiye. Uru rugendo rwarumeze rute rwaraboroheye? Gutangira ikintu gishya ntabwo ari urugendo rworoshye. Ibyo nibyo tugomba kumenya kuko niho kujya ahantu ugiye kujya gutema ibihuru ukagenda ukarima amasinde ugakubita n'umushike ugatabira ugatera imyaka ukabagara ukagira igihe cyo kuhira ukagira igihe cyo gusarura. Ntabwo rero urugendo rworoshye, ntabwo urugendo uvuga ngo ni imirimo ugenda ugakora mu buryo bworoshye. Impamvu byoroha naho tumenya ko umurimo turimo gukora ntabwo ari uwacu, ni uwa Kristo ubwe. Ni wowe utangiye, ni nawe ukomeza, ni nawe usohoza, ni nawe udushoboza. Icyo rero kitwongera imbaraga. Niyo warara ijoro, niyo waburara, niyo wabwirirwa, Kristo aragushoboza. Ku ruhande rwanjye rero kumenya ko Imana yampamagariye ibyo ndimo gukora. Icya kabiri nkamenya ko urubyiruko rw'u Rwanda rukeneye kumenya Kristo, rukeneye gukizwa, rukeneye kuva mu butamenya Imana. Icyo ngicyo kiremereye gusumbya imvune. Hanyuma kandi twasubira no mu bihe igihugu cyanyuzemo ukareba iyo aho kutamenya Imana aho byagejeje igihugu, imvune zijyanye no gusubiza ibintu mu buryo ntizizabura, ariko ikiziruta cyane ni impamvu yatumye dutangira ibyo twakoraga. Ariko umuntu ashobora kwibaza yenda umuntu atazi Jeunesse pour Christ igitekerezo cyiza cyaje gute, ikibazo cyari gihari n'ikimwe ashaka gusubiza? Baje ikibazo cyiza, twari dufite ikibazo tugomba gusubiza. Hari igihe twabayemo ubona amatorero yacu arakora, abantu baruzuye mu nsengero, ariko wajya kureba ikijyanye no kwinjira mu ijambo ry'Imana ngo urubyiruko bagira umwanya bicare bige ijambo ry'Imana, ugasanga ngo umwanya ntawe uhari. Abantu barahura ku cyumweru, hanyuma nyuma y'amateraniro ku cyumweru hakaba ari ikibazo kivuga ngo urubyiruko rurakora iki, ugasanga nta gahunda ihari y'icyo bagiye gukora, keretse kubumbira muri za korali. Ikibazo cyari gihari rero, ikibazo kikaba mu matorero abarimo turimo turabakorera iki, abatari mu matorero turabakorera iki. Nuko rero twatekerezaga, ariko cyane cyane nkavuga ngo igihe cyanjye cyageze muri 1990. Imana isuku ubyutse mu mutima wanjye, Imana ihindura ubugingo bwanjye. Uko mvuze nti Imana nkweguriye ubuzima bwanjye, n'ubundi nari nsanzwe ndi umukristo maze imyaka 10, ariko ndi umukristo ugenda mu ntege nke. Imana yari imaze gukangura ubugingo bwanjye gutyo, naho yatangiye gukomeza kunyereka urwo rubyiruko. Nibutse abari mu matorero barimo gukura gute, barimo kwiga gute iby'ijambo ry'Imana, barimo kurikuriramo gute. Abatari mu matorero n'indimo kubasanga. Ibyo byose Imana ikomeza kubinyereka. Ntabwo itorero ririmo gusanga abo bantu, ahubwo hari ukuntu isi irimo kugenda bakurura, kandi ntabwo bakururaga ibyiza. Ibyo rero nuko byaje dutangira kubikora. Ntabwo byikoga na Jeunesse pour Christ, tubikora n'abasore bagenzi banjye. Imana yampaye guhuriza hamwe muri 1991. turakora ndetse dutangira nta n'izina twari dufite. Bigera igihe turabongoreka, ka groupe kamwe dutangiye tukita ababonye Yesu. Aka groupe kamwe twatangiye twakita ngo ababonye Yesu kubera iki? Twasangaga hari abantu bategereje ko bazajya kuvuga ibya Yesu Kristo, ariko bamaze kurangiza za kaminuza zingaye barimo kwiga iby'iyobokamana. Ariko nkibuka umugore w'Umusamariya kazi mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 4 yahuye na Yesu bamaze guhura, uko amubonye gutya akamusobanukirwa inyungu yari afite zo kujya kuvoma amazi mu buryo bugoranye cyane
zahise zita agaciro, arirukanka ajya kubwira bene wabo ati nimuze murebe uzi ibyanjye byose, nimuze murebe ko ari we Mesiya. Twavuga ngo natwe ubwacu twari tukiri bato mu byo kwizera, twari tukiri bato mu byo kumenya Imana, ariko twavuga ngo ari icyo tuzi, twahuye na Yesu, twabonye Yesu. Ababonye Yesu rero reka tugende tubivuge, reka tugende tubihamye, tubibwire bene wacu. Umuntu ashobora kwibaza ko icyo gihe mwari muri n'abarayiki mukiri n'abajene bamugane, ni iki kintu cyabagoraga kugira umutwaro w'itorero muri abarayiki mutari abapasiteri mutari abashumba mukagira umutwaro, ni iki cyabagoraga icyo gihe? Birumvikana nyine icyo gihe hazamo abantu bibaza bati aba basore ni bande, na gahunda ugiye gukora bamwe bashobora kuzibona nk'inzaduka. Yego nabyo hakabamo nizo utahita ushyira ku ruhande, kuko nuko tukiri bato gutyo dufite amashagaga, dufite ishyaka, ariko byari byoroshye ko n'ubuyobe bwazamo. Gusa ibyo rero kugira ngo amatorero ahita twakira, ahita twibonamo, ntabwo byabaga biboroheye cyane. Gusa Imana yagiye duhereza ubwenge, tukagira abapasitori twicarana tukaganira, kandi tukemera no kugirwa inama. Uko tugenda dukura gutyo n'imirimo igenda yaguka, amatorero agenda abona ko turimo gukora ibintu bifite umumaro. Byabanje kubagora kutwakira, ariko hari igihe cyageze baratwakira kandi bakatwibonamo. Urashobora kwibaza se misiyo viziyo mufite noneho iyo bari mufite icyo gihe, iyo muri gukora umunsi none niyo yakomeje? Nta cyahindutse ku bijyanye n'iyerekwa Imana yaduhaye. Imana icyo yatweretse rwa urubyiruko rutazi Kristo, bamwe bakaba batamuzi kandi bicaye mu matorero, abandi bakaba batamuzi ko ntawe urimo kujya kumubabwira bari hanze y'itorero. Iyo misiyo nta cyahindutse kuri misiyo yo kureba urwo rubyiruko n'imikurire yarwo mu buryo bwuzuye, utekereza ku myigire yabo, utekereza ku mirimo bagomba gukora. Nta cyahindutse. Hari bimwe tutarageraho, ariko ibyo twatangiye icyo gihe tubona tubigerageza. Hanyuma kuko wenda watangiye wumva nk'ubwira ibintu bya kera, tujya gushyiraho na itsinda ry'ababonye Yesu, ikibazo umuntu yakwibaza ngo hajya Jeunesse pour Christ ngo byaje gute? Iryo tsinda ry'ababonye Yesu yari groupe iri aho ngaho, yatangiye ari korali, dushyiraho korali, ariko twumva ibikorwa bigomba kwaguka. Iyo korali ubu ngubu n'uwajya mu Biryogo iracyahari, abo twayitangiranye ba Sirasi, ndashimana ko bakirimo kandi bakora umurimo neza. Ariko ibikorwa byacu, ibyo Imana yatwerekaga byari byagutse gusumbya aho ngaho, ndetse no kureba iyo groupe yitwa ababonye Yesu. Nuko byageze muri 1993 duteza ko twashyiraho umuryango, twibaza niba tureba mu isanzwe mu gihugu tukihuza nayo, cyangwa se niba twareba hanze y'igihugu iyo dushobora kwihuza nayo, cyangwa niba twashyiraho undi muryango ukwawo. Ibyo byose twarwanye nabyo, nuko tuza kwibuka ko dufite aho tuzi imiryango n'imwe turayandikira. Iyo twandikiye rero abadushubije tukaganira, twumva dufite ibitekerezo bimwe. Ni Youth for Christ International, nibo rero baje kudusura muri 1994 tugirana ibiganiro. Uko twajyanye ibiganiro baravuga bati umva rero mwebwe twasanze ibintu byinshi bijyanye na Youth for Christ murabyujuje, icyo mutari mufite gusa n'izina. Ubwo duhita kumva natwe icyo gihe tugiye gutangira dukomereze gahunda zacu muri Youth for Christ. Nuko byaje karatugura ku kijyanye na yuri muri gutegura, kuko urwo rugendo rumaze imyaka irenga 25 muzamuna kora celebration ejo bundi. Munashaka kwibaza muri imyaka 25 nibe bikorwa bifatika mushobora kuvuga kuko dukurikije aho twavuye, dukurikije aho tugeze umunsi none, dore umuryango wacu wagazanga. Birumvikana iyo uvuga uti noneho mu gihe muri 1994 twahuye na Youth for Christ International, abantu nari mfite icyo gihe wabivuze neza, barabaraho bari abantu bari imirimo bikorera, bakora imirimo iciriritse. Hanyuma uko duhuye muri 1994 tuvuga ngo none tugiye gutangira Jeunesse pour Christ ku mugaragaro, kugura kwacu nyuma yaho ntabwo ibintu byaduhiriye. Abantu bamwe iyo tuvuze ibikorwa ibyo Imana yagiye ikora, bahita birukanyira kureba amazu, bagatangira kureba amamodokari, bagatangira kureba amashuri. Nkabya dutekereje gutyo twaba tumugabanya
cyangwa gutesha agaciro umuhamagaro w'ivugabutumwa mu rubyiruko. Icy'ingenzi nyuma ya 1994, icy'ingenzi cyari gikomeye, iyo tuvuga ngo igihugu cyari kimeze nabi mu nzego zose. Reka tujye mu matorero, nangahe yari afite ubuyobozi. None aba bandi babaga mu matorero mbere ubona badakura cyangwa se badasobanukiwe kujya gukora nabo ubutumwa nyuma y'amarorerwa ya 1994 cyari ikibazo gikomeye cyane, ariko Imana iradushoboza no kugenda ufata abantu b'abarayiki bamugane, kubarera no kubatoza duke umuntu yari azi kugira ngo ashobore gukora umurimo. Ibyo byabaye bimwe mu bintu by'ingenzi twatangiriyeho. Ikindi tukavuga ngo u Rwanda rukeneye kumenya Kristo, urubyiruko rukeneye kumenya Kristo. Imyaka ya mbere ya Jeunesse pour Christ mu Rwanda ntabwo twibanze gusa ku rubyiruko, kuko uko nabikubwiye igihugu cyose cyari gifite ibibazo. Byasabye rero ko ivugabutumwa ryacu tutarigarukiza ku rubyiruko gusa, ahubwo turijyana mu matorero, ku bakuru, ku bato, ariko cyane cyane turimo gutoza ubuyobozi. Hari ikindi kiri mu gihugu, imitima y'abantu yarahungabanye. Sinavuga ngo twari dufite inzobere mu by'isanamitima, ariko na duke umuntu yari afite, abantu bari bakeneye ikintu kibahumuriza, ubutumwa bubahumuriza. Ibyo twarabigerageje. Hari hakenewe iby'ubwiyunge, ibyo nabyo twabigiyemo. Dufata urubyiruko hamwe namwe tukagira uko tubahuza, tuza kwifashamo cyane cyane. Kandi nabyo mbivuge, mu gihe twabonaga amikoro ntayo, ntidufite abantu bo kwiyambaza benshi, twagize inshuti zacu abantu b'abarokore bo muri Uganda, baraza imyaka rwose ya mbere nk'imyaka 3-4 gutyo, ibiterane twakoze ibiterane hino mu gihugu, tuvuga ubutumwa, abantu barakizwa, tubona abantu bakiri ibikomere ku mutima, tubona abantu bahoberana bakongera bagasubirana, tubona mu matorero umusanzu wacu nubwo wari muto, ndavuga muto kubera ko ntabwo twari dufite amikoro menshi, ariko duke dukoze twongeranya n'ibyinshi abenshi bakoraga. Indi miryango ya Gikristo n'amatorero agerageza kwisana, tugiye tubona mu myaka itari myinshi cyane mu matorero ubuzima bwongeye gusubirana, amateraniro araba. Hari hamwe rwose amateraniro ariko twagiye tuyatangiza, ahandi ukagenda ugahugura umuntu umwe agasigarana n'ubuyobozi bw'aho ngaho. Ntabwo ari twamushyizeho ko ntabwo ari twe dutoranya, ariko nyine abakristo babonye umuntu niba ushobora kuyobora amateraniro ku cyumweru. Ibyo byagiye biba, bitubera umunezero. Dutangira inyigisho za Bibiliya ku banyeshuri, bakazikorera amatsinda. Izo twakoraga twitaga mu Gifaransa twabyita ngo ikire, ni gahunda z'ikitwaga International Bible Correspondence School mu Cyongereza, ariko abantu bakiga amasomo ya Bibiliya a distance. Donc iyakureka tubyite gutyo, ariko tubyazaga ari kuriye, irimo inyigisho, irimo n'ibibazo, hanyuma tukagenda tukabifundura tukabihereza abanyeshuri bakagenda bakabyiga. Dutangira ibyumba by'amasengesho, dutangira gahunda yo kujya duhuriza urubyiruko hamwe, tujya ku bana babaga mu mihanda, icyo gihe tubabwiriza ubutumwa. Dukomeza tugenda kugeza muri 2001 nibwo twashoboye kwishyura hano hantu, niba tugeraho dutangira gukorera. Ariko cyane cyane icyitwa iryo vugabutumwa mu rubyiruko, tujya mu mashuri, tujya mu matorero, tujya ku mihanda, tujya ku masoko, twabona uburyo tugahugura abantu mu matorero yo ngiyo iwabo, tukabahugura ku byo kwiteza imbere no kwishakamo ubushobozi. Ibi byose twakomeje kubikora. Hanyuma muri 2001 nibwo twaje hano dutangira kubaka hano. Muri ibyo hajemo ibi gahunda z'uburezi bwa Gikristo. Dutangira Kigali Christian School, ari umushinga munini utarimo kureba hano Kibagabaga gusa, uko Imana ibidushoboje turashaka gukora hirya no hino mu gihugu. Ubu tumaze kugera i Rwamagana, uko bidukundiye tuzagenda no mu zindi izo twita chapitre muri Jeunesse pour Christ zigera kuri 6 muri iki gihugu. Bidukundiye buri hamwe twahashira ishuri, ariko ubu ngubu habiri hari amashuri. Hari
dushobora no gukora n'ibirenze aho ngaho byose bizaterwa n'ubushobozi ariko navuze ngo ubu ngubu ifatika hano Ikibagabaga Kigali Christian School ryatangiye muri 2006 ubu dufite abana kuva mu myaka y'incuke kugera mu wa gatandatu amashuri yisumbuye. I Rwamagana hari ishuri kuva ku mashuri y'incuke kugeza mu mwaka wa gatandatu w'amashuri mato, uretse ku mwaka utaha mu mwaka w'2020 tuzaba dufite n'uwa mbere w'amashuri yisumbuye. Ahandi duteganya Imana ibidushoboje ni ibyumba twamaze kwagura ubutaka dusigaje kubaka. Ahandi nanone bijyanye na za chapitre zacu, dufite chapitre y'amajyepfo ikorera muri Huye ariko ifata ubu ngubu uhereye hano kuri Nyabarongo iruhande rwa Kigali hano ugakomeza ukagenda ukagera ku ishyamba rya Nyungwe. Ayo majyepfo dufite y'umuntu wacu akora, ubwo naho Imana niduha ubushobozi naho tuzahubaka. Dufite indi chapitre iri mu burengerazuba bw'amajyepfo, dufite umuntu ukora mu karere ka Nyamasheke. Imana niduha ubushobozi nabwo naho turashaka kugira ibyo twubakayo. Dufite indi chapitre iri mu burengerazuba bw'amajyaruguru hariya bamwe bita ku Gisenyi abandi bakita Rubavu. Aho naho uwo muntu hakorera ugafata na Musanze nayo ikajya mu gace ke ariko akamanuka kajya no kuri Ngororero. Imana nidushoboza naho tuzagira ibikorwa dushirayo, ariko saho gusa dufite ubutaka kuri Muhazi dushaka kubakamo ikigo cy'urubyiruko ku bijyanye n'abantu bashobora gukora ibintu by'ingando. Si n'ibyo gusa, navuze ngo uburezi harangwa hagera kuri 6 ariko Imana nidushoboza tuzakora n'aharenze aho ngaho twubaka amashuri ya Gikristo. Hari na gahunda dufite yo kubaka kaminuza nayo ya Gikristo. Ibyayo ntabwo ubu ngubu nabijya mu madetaye menshi, cyane cyane ko byose bizaterwa n'ubushobozi. Ariko nanone mbisubiremo, umuntu yo kureba ibikorwa byacu abirebera ku mashuri, icyo gihe wava mu myaka 25 kubatsa amashuri 2 ukumva ni mato cyangwa ni make. Navuga ngo dufite icyo twita School of Leadership and Discipleship. Ni gahunda twafashe mu mwaka w'2009 yo gufata abana barangije amashuri yisumbuye tukabamarana umwaka tubigisha iby'iyobokamana, tubigisha n'iby'ubuyobozi bwiza bwa Gikristo. Abo twatanye na bico gihe tumarana numva amezi 8 mbere twamaraga amezi 9. Aho maze kugera ni ingaruka byagize mu buzima bwabo ni byinshi. Naho uzasanga amashuri dukoramo ivugabutumwa mu matorero, muri za kaminuza dufite abantu muri School of Leadership and Discipleship, bamwe ni ba engineers, abandi ni bari mu by'ubuvuzi, hari abari hanze y'igihugu, hari nabo bari mu gihugu. Mwumva ku ruhande rwanjye ni umusanzu dushimira Imana, umusanzu twashoboye gutanga mu kubaka igihugu ariko cyane cyane mu kubaka itorero. Tugarutse rero nyirizina kuko ibyo mwakoze ni byinshi uko byumvikana ndetse n'ibyo mu guteguraho urubyiruko. Iyo biri nyirizina enda ku bantu bari kuyumva, abantu bari kumva kuzongera guhuza n'urubyiruko rwose, iteguye gute, izaba ryari, izabira mudusangize kuri gahunda ijyanye n'iki gikorwa cya Yubile? Kwibaza ku myaka 25 irimo irangira dukorera muri iki gihugu, twaribajije ngo hajye ubu ngubu n'icyo umuntu yahereza urubyiruko rw'u Rwanda. Twabashakiye teme ivuga ngo gukurira muri Kristo, gukurira no gusenderezwa muri Kristo. Tuzi twemera 100% ku rubyiruko rwacu ibyiringiro byabo biruzuye bari muri Kristo. Kutaba muri Kristo nta byiringiro. Turashaka ko ibyiringiro byabo biba muri Kristo. Naho rero teme yacu ivuga ngo gukurira muri Kristo bakeneye kugera muri Kristo mbere na mbere. Niba bagera muri Kristo bagakura. Gukura atari kugira ngo wagihari ababwije urakizwa hanyuma urangije uragenda. Oya, ni intangiriro yo gukura. Kurira muri Kristo. Iyo ukuriye muri Kristo rero ibyo twita gusendezwa kwa kundi umugezi ugenda ukuzura hanyuma ukarengerwa. Tukavuga ngo umuntu uri muri Kristo ibye bimurikira abandi. Umuntu uri muri Kristo aba umunyu akaba umucyo w'isi. Umuntu uri muri Kristo aba umusemburo w'impinduka nziza mu itorero rye,
akaba umusemburo w'impinduka nziza mu baturanyi. Naho rero temeye cyangwa se intego nkuru y'iki gikorwa dufite mu minsi iri imbere, konferansi zaba kuva tariki 8 z'ukwezi kwa 12 kuza kuri tariki 14, yubakiye kuri iyo ntego. Hanyuma hakaba inyigisho zitandukanye bazahabwa. Muri izo nyigisho rwose twibwira ko zizubaka ubugingo bwabo, zibajyana ku munsi wa mbere ku bijyanye no gukizwa, bajyana ku munsi wa kabiri gukurira muri Kristo, bikabajyana ku munsi wa gatatu ku bikorwa bagombye gukora muri kominote yabo, bikabajyana ku munsi wa kane urimo kubaha umuhigo nk'uwo Kristo yahaye itorero bati nuko mugende mujye mu mahanga yose. Turimo turababwira ku munsi wa kane nimuhaguruke, dore ibikoresho mwabihawe, nimugende mujye iwanyu, mujye mu matorero iwanyu, mujye mu midugudu iwanyu, mujye mu birori by'iwanyu, mujye kubabwira ibya Yesu Kristo, mujye kuba impinduka n'impumuro nziza muri iwanyu iyo ngiyo. Hanyuma ku munsi wa gatanu tariki 13 muri Kibagabaga dufatanije n'abayobozi tukazahurira hamwe n'abanyamahanga bazaba badusuye, tugakora umuganda muri Kibagabaga. Kuri 14 rero ariyo ku munsi ukomeye cyane, tuzaba dufite abantu turibwira hafi 2,000 hano Kibagabaga twifatanije kwizihiza isabukuru y'imyaka 14. Kuri twe rero bizaba ari ugushima Imana, ariko ntibigarukiye aho ngaho. Ntibigarukiye mu kusubiza amaso inyuma kureba ngo imyaka 25 dukoze ibi n'ibi. Lisite wenda umuntu yayijyamo bakayitunganya bakayerekana, ariko ntabwo ari icyo ngicyo. Imyaka 25 imbere, imyaka 50 iri imbere, turifuza ko urubyiruko ruri. Icyo nimo kwifuza nuko bamenya Kristo umwami n'umukiza wabo, bagakurira muri we, bakaba bigishwa be, bakaba intandaro y'impinduka nziza mu matorero, hakabamo gukura mu bugingo bwabo, bakaba intandaro y'impinduka nziza aho batuye, abantu bakabonamo impumuro nziza, bakabasoromamo imbuto nziza. Nkavuga ngo kuri ngewe ngiryo ipfundo ry'ububyutse ndimo gusengera kandi ntegereje muri kino gihugu. Ikizero gifite ndagifite. Iyo ntakigera hari byinshi byo gukora bitari kuba muri ubuzima. Kukigira ntabwo bivuga ngo bigiye kuba ejo cyangwa ejo bundi. Ntabwo nzi isaha, ntabwo nzi umunsi, ariko hari icyo nzi. Icyo nzi nuko bitangira kuri ngewe, bigatangira kuri wowe no kuri kanaka, buri wese akumva ko agomba kuba umwanya wo muri Kristo. Ahasigaye ibyo Kristo akora mu gusuka imbaraga z'umwuka wera zigakongeza imitima y'abantu, ibyaha bigashya, abantu bakarira kubera bakava mu byaha byabo, bakava mu bwihebe, bakava mu bwigunge, bakagira umunezero, bagasendezwa muri Kristo. Ibyo ngibyo byo iyo buri wese agiye mu mwanya we, ibindi tubirekera Kristo kandi akabikora. Dusoza akabazo kanye umuntu yabaza, iyo mutekereje nere ko mwagiye mugira mu kumva urubyiruko mwifuza mu gihe kiri imbere, murifuza urubyiruko rwabaga kwiye kuba rumeze rute muri iki gihugu no mu itorero? Wakoze cyane. Reka mbisubiremo, ndimo ndabashaka rwose buri wese, kandi mbona ko arimo gukurira muri Kristo. Bibiliya ari ibiryo bya buri munsi, ari umuntu uvuga ati ijambo ry'Imana rirambwira ngo arimo kurira mu kuryiga, mu kurya buri munsi, yumva ari ibiryo bye kandi ashaka kubisangiza abandi. Cya kabiri, ndashaka urubyiruko, ndimo gusengera urubyiruko barimo kwiga byo kuvaho ngo batiga ntabwo mbikunda, ariko bakagira uburere bwiza, kuko muri u Rwanda turimo turavuga ngo ireme ry'uburezi ryasubiye inyuma. Ibyo nibyo tukomeza kuvuga. Ndashaka kubona barimo kwiga, ariko uburezi butabajyana kure ya Kristo, kuko nabyo birahari muri iyi si, birahari. Icya gatatu, ndimo ndabashaka nk'abigisha ba Kristo bumva ko ibibazo biri muri sosiyete ni ibyabo, ntabwo ari iby'abanyamahanga. Ntabwo ari ugutegereza akimana, yewe ntabwo ari ugutegereza perezida wa repubulika, si no gutegereza musenyeri cyangwa representant legal. Buri wese nk'umwigisha wa Kristo afite inshingano yo kugira icyo akora ku byo abona birimo kuba iruhande rwe. Byaba byiza namenye uko agiye kubishyigikira, byaba bibi namenye uko birwanya, byaba bikeneye kugira ngo bishyirwaho ahantu, yibaze ngo uruhare rwanjye Mana ni uruhe kugira ngo ahantu iki ngiki kihabuze mbe intandaro y'uko cyaba. Ndimo ndashaka urubyiruko, hanyuma urubyiruko ndimo gusengera, urwo rubyiruko rurimo gukura gutyo
ni ukurubona rugeze ahantu bavuga ngo ariko no hanze y'igihugu, kuko ubwami bw'Imana ntabwo bugarukiye ku rugo rwanyu, ntibugarukiye ku gihugu cyanyu. Ubwami bw'Imana ntibugira imipaka. Hanze y'u Rwanda Imana yamuhamagarira iki? Mu baturanyi bacu n'ahandi batazi Imana. Njyewe nimbona urwo rubyiruko nkamenya ko ibyo bakeneye kugira ngo mbubakemo cyangwa dufatanije n'itorero tububakemo, nkabona turimo kubibahereza, biramo icyizere ko ejo cyangwa ejo bundi niyo umuntu yaba ageze mu zabukuru afashe akabando, nzajya muri biro bya executive runaka, bya meya runaka cyangwa perezida, cyangwa nkamubaza ni hajya ijambo ry'Imana ibyo ryakwigishije urimo kubikoresha gute muri uyu mwanya ufite kuri uyu munsi? Azaba ari umugabo cyangwa umugore bubatse urugo rwabo, mbabaza ijambo ry'Imana bya bindi twize birimo kuyobora gute mu kwita ku rugo rwawe? Ni umucuruzi se, kumubaza bya bindi twize mu ijambo ry'Imana birimo kugufasha gute mu bucuruzi bwawe? Ngubwo urubyiruko rurimo gusengera, ngiki gihugu ndimo gusengera, aho mbona abantu twese dukura muri Kristo tugasenderezwa yandi magambo n'abandi bakabibona kandi nabo bikabaryohera. Jya ku kazi mugenzi, ariko wibuka ko gahunda ari Uwiteka. Reka dukore ni byiza mu mbaraga twahawe. Uzagera ku kintu udakoze mugenzi, abakoze barifuzwa. Ariko muri byose tujye twibuka yuko Uwiteka ari byose. Ni byiza dukore.